nubona nk'imbwa imanitse mu giti ntago ariyo yahimanitse ntago byakunda bibashe uje araba babikoze rero nk'uko wazana FDLR ukazitereka mu mugunga cyangwa igoma mu birere ukazigira mu mushinga intwaro hano zirebe mu Rwanda hari ibyo nshaka ko twumvikanaho icya mbere murakura ingabo zanyu mu marembo yacu muzisubize aho mwari muri 1997 reka nshuti bakunzi tubahe ikaze rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa abantu batandukanye ngira ngo ni n'ubwa kabiri babonye Scovia aganira na Sadate cyane ko mba ntazi ibibera ku kibuga ntabwo nzi ibibera ku kibuga cy'umupira ariko ibibera ku kibuga cy'intambara njya mbyumva Sadate uyu munsi tumuzanye nk'inzobere mu ntambara nabonye usubiza perezida wa Ukraine arandika ugasubiza warashaya kwandika ugasubiza kusebanza utubwire kiri ubundi rura ruri mu rarwumva ko nabonye wandika indimi zitutazi yo ya ntabwo numva ikirusiya rwose cyangwa icyo muri Ukraine ariko isi yabaye umudugudu iterambere yadufasha n'ikoranabuhanga rikabyoroshya ukora transition munahita akora transition akamenya icyo akubwiye nawe ukamusubiza muki wanyu nawe akamenya icyo umubwiye birumvikana urakoze cyane reka tuguhe ikaze mu kiganiro suda murakoze cyane Scovia natangiye ngira ngo dukurikire natangiye mvuga ukuntu ugaragara ku mbuga nkoranyambaga uvuga ku ntambara ya Ukraine n'ibindi mu by'ukuri wowe ucyumva iriya ntambara bakivuga habanje guterana kw'amagambo abantu bavuga bati ntabwo bishoboka ko igihugu gishobora gutera ikindi aho isi igeze iburayi noneho ntabwo bishoboka wowe bwa mbere ukibyumva watekereje iki mbere yuko tuza kuvuga intambara nyirizina njye ntabwo navuga ahubwo ngo iriya ntambara nari ntegereje kwiba kuko numvaga ko igomba kuzaba ntabwo rero kumva nari mu bumva yuko igihugu kitatera ikindi ku mugaragaro ku manywa y'ihangu ati ndaguteye ntabwo nari ndi mu bumva gutyo kuko iriya ntambara uyirebye ugomba kuyibonera mu mateka uko ibihe byagiye bisimburana wenda uhereye hafi wahera nko mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu nibwo wabona yuko byakwanga byakunda eda iriya ntambara yagombaga kubaho eda uburusiya bwagombaga guhinduka wiki bukaba bugaciririka iyo posibiliti yuko rero uburusiya bwa biciririka probabilite yayo yari nto cyane igihugu cy'igihangange gifite uko cyiyubatse ntabwo cyari guhita cyemera ariko giciririka kandi obusiyo yari isigaye yari iriya ntambara ni nayo mpamvu muri twita nakoze mu kwezi kwa kabiri kugitangira cyangwa mu kwa mbere guhera nari natangaje n'amatariki navuze iyi ntambara izaba hagati y'itariki 2028 ngo yaburetse ukira watangaza guti itariki z'intambara ku bihugu nta na kimwe urimo bo biriya impamvu bitangaza ni uko burya wenda hari abatekereza ati uriya muntu arabonekerwa kuko hagati ya 2028 nanjye niko mbitekereje mu wayene yabaye 2024 kandi 2024 n'ubundi niho intambara yatangiriye hari uwatekereza ngo arabonekerwa hari uwatekereza iki ariko iyo ukurikirana ikintu ukagikorera amanalize hari igihe ubona amasolisiyo izo solisiyo rero zishobora kutaba exact 100% ariko hari n'igihe zishobora kubaho ariko ku kigero y'umuanalisite iyo wakoze analize neza ku kigero byibura kiri hejuru ya 70% iby'ubwo wakoze analize rero abantu barebaga aho isigana barebaga bakurikira ariya mateka babonaga itariki iriya ntambara yagombaga kubera nakubwiye yuko kubaho mu byo yagombaga kubaho ariko itariki nayo abantu bashobora kuyandagiza bagombaga kureba kuva muri novemba ingabo z'uburusiya zari zigose n'ubundi Ukraine bavuga ko bari mu myitozo kugira ngo abantu bumve ko batekanye warebaga ko mu bushinwa harimo kubera imikino ya Jeux Olympiques ukibuka ko rashiya itera georgia muri 2008 yayiteye n'ubundi mu bushinwa ariyo imikino olympique bihuriraho n'imikino ntabwo navuga ko byahura n'imikino ahubwo nashaka kwerekana yuko kuba ubwa mbere rashiya yarateye georgia muri iyo mikino ntabwo abashinwa byabashimishije kandi n'inshuti z'abarusiya ntabwo rero byari gushoboka ko iyo ntambara yo gutangira n'ubundi
Uburusiya bukongera bugakora ikosa nk'ibyo bwakoze mu ya mikino olympique y'abacuti babo no kuvuga bagombaga gutegereza ikabanza ikarangira nano bakabona gukora action rero n'ubundi uyiha iminsi ukavuga uti ibyo byose niba Jeux Olympiques zo mu Bushinwa zarangiye mu kwa tariki 20 z'ukwezi kwa kabiri byari ngombwa yuko baha agahenge abantu bakabanza bakanataha abantu bakenjoyinga imidari batahanye niyo mpamvu nahamyaga yuko intambara yagomba gutangira hagati y'itariki 20 na 28 z'ukwezi kwa kabiri. Iriya ntambara yari ikwiye koko? Iriya ntambara kuri njye iyo mba mpagaze mu mwanya wa Putin ntayandi mahitamo njye option set kuko iyo adakora iriya ntambara cyangwa se natayitsinda Uburusiya buzahita bugwa hasi tuzahita tubona Uburusiya butakiri Leta Fdlr ahubwo bucitsemo uduhugu n'uduhugu impamvu rero mvuga gutyo biva mu mateka niba wibuka neza isi igize kuba ifite za block ya West na East West yayobowe n'Abanyamerika East yayobowe n'Abarusiya ibyo byatumye abantu bagenda bakora za alliance militaire sinanakunda buriya bihugu kwishyira hamwe kubera kurwana havutse rero tanu muri 1949 havuka na block navuga ko yari iriho Uburusiya yayobowe n'Uburusiya cyangwa USS New Sovietique n'ibihugu byo mu burasirazuba bwo mu Burayi birimo za Polonye za Bulgaria za Albania n'utundi duhugu tuba twose tubare kugera mu Budage bw'Uburasirazuba nabo bakora block yabo bicaye muri 1955 bakora iyo block rero niyo yari umwanzi ukomeye wa Amerika cyangwa se umukonkiri ukomeye wa Amerika Amerika rero nk'igihugu yari imaze gushinga otani yagombaga gukora ibishoboka byose kugira ngo ya block iyifebrise cyangwa se iyice intege kugira ngo ube igihangange ugomba nawe kugira ibyo ukora kugira ngo adversaire wawe acike intege niho havutse rero twabonyemo intambara zinyuranye cyane cyane y'ubutita cyangwa se intambara Gulf War yarangiye mu by'ukuri kote ya Union Soviétique itsinzwe cyangwa se igice cy'Uburusiya Uburusiya tubona aka kanya ariko ubwo iyo tuvuze Union Soviétique hazamo na bya bihugu 12 bya byose byari byishyize hamwe n'Abarusiya mu kwagura mu kufebleza cyangwa se mu guca intege Uburusiya rero Amerika yakoze ibishoboka byose kugira ngo Gulf War irangire ariko irangire Union Soviétique isenyutse gusenyuka kwa Union Soviétique rero bivuze yuko na ya pacte ya twavugaga yabaye ikagera mu burasirazuba bw'Uburayi nayo yagombaga kuba isenyutse niyo narebye aka kanya ibihugu byari biyigize byinshi biri muri otanu iyo block rero bayisenya mu nyandiko bavugaga yuko habaye ko badashaka isi y'amablock ahubwo ko agomba kuba isi iri liberalisme yisanzuye ariko mukuri cyanatumye ntakunda aba West cyangwa nta numva ntabakunze nuko icyo bavuze atari cyo bakora nubwo bavuga ngo bashaka isi yisanzuye ahubwo bashakaga isi ishingiye ku muntu umwe ishingiye kuri nde ishingiye kuri Amerika n'ishami ryayo ryitwa otanu bari bamaze kwikiza Umurusiya cyangwa se Union Soviétique bayisenye bakavuga ati rero tugize liberalisme ariko rero mabazanye ikindi kintu ikintu cyitwa droit de l'homme cyangwa se uburenganzira bwa muntu demokarasi n'ibindi byose tubona muri kote y'aba West ibyo bintu rero nubwo bari babituzanye cyangwa babibwiye abarusiya siko bo babigenje kuko n'ubundi twashidutse isi isa nk'iyobowe na Amerika igahaguruka muri 1991 icyo gihe twumva ibitero byo muri Golfe batera Iraq nta nkomyi twumva muri za Yugoslavia 1998 ibitero bya otanu Belgrade barayirasa bayambura intara yitwa Kosovo kuko Kosovo yari kuri Yugoslavia tubona noneho Amerika ije ari nk'intare ivovota mu ishyamba idafite gitangi idafite gikoma idafite
wikomakoma ibitero bya nyuma wenda abantu bakwibuka n'abakiri bato twareba muri Libya uko baje bakica Kadafi gutyo gusa nta kintu reyoma bamushinja nta n'icyo bamurega ibyo rero ku bwanjye byakomeje kuntera amakenga ndavuga se nibi sigeze ahantu nta muntu ukikomakoma nta hari umuntu umwe uvugaga ikibaye kikaba byazagenda guti twaba dusubiye muri colonization yo mu bundi buryo ariko nubwo Amerika yarasaga ibyo bihugu yototeraga buri Burusiya kuko n'ubundi adiveseri ikomeye ku isi y'Umunyamerika ni Burusiya niyo mpamvu rero imaze kugira gutyo ibihugu byabishyigikiye Burusiya cyangwa se Union Soviétique ibyinshi byari byaracitse intege binayivaho by the way kuko bari bamaze gusenyuka byariyomitse ku Munyamerika cyangwa se byarabaye netre nta hantu bibarizwa Umurusiya ukabona nta aspect puissance agifite ku isi cyangwa se ijambo rishobora kuba ryahagarika ibintu ibyo rero Umunyamerika yabiprofise umuze uburyo otani yagiye yavuka 97 2001 2004 2019 ubwo none bari batangiye kugera mu marembo y'Uburusiya urebye za Lituania ni bihugu bihana imbibi n'Uburusiya ariko noneho wagera kuri Ukraine ifite umwihariko wayo buriya hari ibindi bihugu ubona bikaba bifite umwihariko nka Ukraine geologia ni ibihugu n'ubundi apari yuko bituranye n'Uburusiya ariko ni n'ibihugu bisangiye n'umuco cyangwa se bisangiye bya hafi bisangiye n'Uburusiya yaba umuco yaba imibereho yaba ubukungu n'ibindi ku buryo rero otani ikomeza ikaza ikagera mu Kiev ikashinga uraza aho bageze bazana za misile zabo bazana intwaro zabo bazana amaradari yo kumviriza ikindi gihugu nta kindi cyari kuba gisigaye ku Burusiya ndumva hagati ya Kiev na Moscow harimo ibirometero numva niba 500 bingahe cyangwa 300 simbyibuka neza urumva rero niba umwanzi wawe ari hano Kigali na Bujumbura rero ma yiri gihangange nta hantu ubusigaye niyo mpamvu rero nge mbona ni nacyo njya mbona abashinwa bakomeza kuvuga muri iyi crise bavuga bati kuba otani ikomeza kwegera Burusiya ni ikibazo gikomeye kuba otani ikomeza kwaguka ni ikibazo kuko ni alliance y'aba agresseurs kuko niko babita bo ruhande rwabo babita ko ari alliance y'abagizi ba nabi cyangwa y'abagashoza ntambara nkavuga nti rero njyewe niho nahereka nkubwira nti iyo mba president Putin nanjye nta yandi mahitamo aho kujya ngo Ukraine ijye muri otani nagombaga gukora biriya ariko nkavuga ngo ibisi by'Abarusiya ntabwo babibonye uno munsi kuko niba twibuka neza isenyuka ry'Uburusiya perezida wa nyuma wa Union Soviétique numva yabaye Gorbachev asimburwa na Boris Yeltsin yari perezida uri feble arahari n'ubu ngubu ariko uretse Gorbachev wari utanze nyine Union Soviétique ariko na Boris Yeltsin nta kintu yakoze abantu bavuga ko yari umusinzi yaryaga za ruswa ibintu nk'ibyo bigatuma atita cyane ku miyoborere y'igihugu nibwo abantu batangiye gutegura Putin wari muri 1991 wari uri mu Budage aho igice cyari kuri Union Soviétique Putin wateguwe aza Saint Petersburg mu kuba asista wa meya Putin wateguwe ajyanwa kuyobora FSB izi serivisi zabo z'umutekano arayiyobora Putin wateguye asimbura Yeltsin igihe yari amaze kwegura ibyo rero babikoze kuko babonaga Putin yaciye muri service de renseignement yari azi ibibaye yari umwe mu bantu b'aba compatriote cyangwa se abarwanashyaka babonaga yuko ashobora kugarura ingufu z'Uburusiya uyu munsi Russia na Putin batandukaniye he na otani na Amerika kuko nabo barica abaturage muri Ukraine rero abantu bakunda kubaza icyo kibazo bibagirwa yuko buri intambara ryiza ari option ya nyuma option Z mbere yuko iriya ntambara itangira Putin yatanze yahaye otani arayibwira ati hari ibyo nshaka ko twumvikanaho icya mbere murakura ingabo zanyu mu marembo yacu muzisubize
aho mwari muri 1997. Icyakabiri yabasabaga yuko batakomeza kwaguka bagana mu burasirazuba bw'u Burayi, cyane cyane biba bihugu bya Ukraine na za Georgia. Ibyo nabyo ni nko kubwira umugabo uti wowe ufite kurya iki, ikintu wemere kukirya, nyamara byose ari iki, ari uburenganzira bwe. Tugarutse mu bindi, izo kondisiyo nubwo zari zigoye, ariko nawe utani ntabwo yigeze ishaka kuziganiraho n'Uburusiya ku buryo bweruye, kuko batumvaga yuko koko Uburusiya buri determine, ntibari bazi ko buri determine ku buryo bushobora gutera Ukraine muri buriya buryo. Nkavuga nti rero iyo uyoboye hari iyo option ibisigaye iba ari iyo ngiyo, ni nk'uko wazana FDLR ukazitereka ni mugunga cyangwa igoma mu birere ukazigira mu mushinga intwaro hano zirebe mu Rwanda, ntabwo tuzategereza ko za ntwaro ziturasa hano. Uzashaka uzaganiriza abaturanyi, uzavuga mu bigize abo bantu mugiye gute, ariko iyo byanze intambara iraba. Ikintu gusa bitandukaniraho ni uko OTAN ikora ibitero biri agresif, kuko ntabwo biba ari defensif, biba ari offensif. Mbega ni ibitero bijya gutera abantu, nko kumbwira ngo gutera Iraq kuko yafashe Kuwait, wenda byari guca mu mishyikirano bakareba uko baganira. Za Afghanistan uko zateye ndetse n'imbaga impamvu Amerika irimo kubikora, amabombe bateye Khartoum cyangwa bateye Tripoli, ntabwo nabonaga impamvu. Mu gihe yo Russia irimo kurwana kuri sirivi y'ubuzima bwa cyangwa usurviving, irimo kuvuga ati nintakora iki igihugu cyanjye na cy'ubwacyo kirasenyuka. So njye niyo mbitandukanyiza nkavuga ngo bari barimo kwirwanaho kugira ngo barengere ishema ry'igihugu cyabo, barengere umutekano wacyo, cyane ko mu makuru mugenda mubona mwabonye ziriya laboratwari zizakoraga intwaro ziri biologike, bivuga ngo izo ntwaro kandi zari ku mupaka w'Uburusiya. Ese zari gukora iki? Bari gutera wenda inyoni runaka ikajyana amavirusi cyangwa indwara runaka mu Burusiya? Bari kugira gute? Bari n'ibintu byinshi. So njye ahantu mbitandukanyiriza uko Amerika iko n'intambara zitari ngombwa cyangwa zo kwiyemera no kwigira igihangange mu gihe Uburusiya bwo bwakoze intambara yo kugira ngo bubashe kubaho. Aho umuntu ari bwibaze arashayo niba yiyemera cyangwa uko wavugaga ngo nayo ari kurimo irarwana iyo kwiyemera, irimo kurwana iyo kwirwanaho, ni ukuvuga ngo nintakora iyi ntambara igihugu cyanjye kirasenyuka. Uvomeye yuko rero dukora iyi ntambara kubera yuko nta yandi mahitamo ngize, ari naho buriya abantu batamenyera ngo kuki yashika arimo gufata Ukraine. Tubanze turebe izina ry'iriya ntambara, ntabwo byigizwe byitwa invasion, ntabwo ari invasion Uburusiya bwakoze icyo bita operation militaire, ni ukuvuga operation igamije ibintu runaka. Ntabwo Uburusiya bushaka kujya gufata Ukraine ngo wigire igihugu cyayo cyangwa uhiri ku butegetsi buzane ubwagoya, barashaka yuko bakora operation ifite impamvu A, B, C, D. Ndumva baravuze impamvu eshatu. Izo mpamvu rero nizirangira ari nazo sirivi y'Uburusiya, nkeka yuko bazabona amahoro. Icya mbere bavuga bati tubanze dusenye ibitwaro byanyu kuko iyi ntwaro zanyu zirimo kutubangamira. Icya kabiri aba pro nazi cyangwa bari abantu begereye abanazi bafite ideologi y'abanazi, abatazi abanazi nibo bakoze jenoside y'abayahudi mu ntambara ya kabiri y'isi yose, ataba abantu mubakuremo. Icya gatatu mube netre, ntitubasabye kuza ku ruhande rwacu ariko mwishyire umwanzi wacu mu marembo yanyu. Kandi ibyo bintu numvaga mu by'ukuri byari gushoboka, iriya n'ubundi bizashoboka, bizarangira n'ubundi Ukraine ibyemeye ariko imaze gusenyuka. Kuba rero bakoze operation militaire ni uko batashakaga kwangiza Ukraine. Iyo bashaka kwangiza Ukraine bari gutera bagafata igihugu, ni ari nacyo Uburusiya aka kanya bwirinze. Abantu bavuga ngo kuki butagifata, ngo kuki iminsi ishize ari myinshi, ukibwirwa ko Ukraine ari igihugu gikubye nk'u Rwanda inshuro 40, ukibaza ukuntu iminsi 18 cyangwa 20 ishize Russia yari kubifasha icyo gihugu. Ariko n'ibyo byose objective ya Putin ntabwo kwari ugufata kiriya gihugu, ntabwo ari ukwica abaturage bacyo, ahubwo ni ugukemura ibibazo byateraga umutekano muke ndetse no kurinda abasifone bari hariya muri Ukraine, nabo bafite umubare munini w'abantu. Icyemezo cya perezida wa Ukraine wowe ugifata gute kwemera ko
ahagarara ku izima akavuga ati nzajya muri botani kugeza ateka cyasi cyemezo ki ni ikintu ni cyiza ni cyabashebuje mu buriya abanyarwanda ibyo bavuga nubona nk'imbwa imanitse mu mugiti ntabwo ariyo yahimanitse ntabwo byakunda abari bashebuje baba babikoze rero kiriya cyemezo nawe ntabwo ari icyemezo nk'ibya perezida wigenga ahubwo ni icyemezo bamudikte kuri iki ariko hari ikintu kimwe yibagirwa ngewe mba ndi perezida wa Ukraine amateka yo kunyigisha ko muri 2008 the same story yabaye kuri Georgia kuri Georgia bakamubwira ati oya ati babwire ko bidashoboka ariko bayiteye ntabwo batabaye Georgia ntabwo bayitabaye barayitereranye kugeza ubwo yumvikanye n'u Burusiya na Ukraine ntiyumva sinzi ko yatekerezaga ko yatsinda u Burusiya icyo ni icya mbere de ko aba otan cyangwa izo nshuti ze zahitabara ibyo byo ntibyari gukunda rero navuga ngo icyemezo cya perezida wa Ukraine ni icyemezo cy'ubusazi n'amaraso ya gisore ariko kigiye gusenya igihugu cyabo no kwicisha abaturage bacyo kuko aka kanya turabibona twese iyo bombe iguye ntabwo igwa Moscow igwa Kiev iragwa Donetsk iragwa Mariupol iragwa hehe icyo ni igihugu kirimo gusenyuka tukireba nsoma info yuko abamaze guhunga bamaze kwa 300,000 bamaze kwambuka imipaka ya Ukraine abari mu gihugu bamaze kuba deplace mu gihugu indani bararenga 10,000,000 abapfuye bamaze kurenga 2,000,000 ibirataro birasenyuka imihanda irasenyuka ibintu byose birasenyuka ese akwabo kuri iki ngiki kurwanira gusa yuko ushaka kujya muri OTAN nawe ejo bundi asa nk'uwabivuze ubwo yavugaga ko abona bitagishoboka kujya muri OTAN naye yavuze ati aba bantu se tunasaba kwinjira bakaturerega bakatugira gute so byerekana yuko ni mauvaise choix yakoze cyangwa se n'icyemezo kibi yakoze cyangaje kariya karere ka Ukraine ariko kigira impact mu Burayi mu Burusiya ndetse no ku isi yose kuko iriya ntambara ubwo abantu bayirebera hafi ariko ingaruka zayo tuzazunga twese OTAN wabonaga ishobora gutabara koko Ukraine ukurikije amahame yayo ntabwo byari gushoboka icya mbere chapter yabo ya gatanu ivuga yuko batabarana hagati yabo ntabwo bari obligé gutabara inshuti yabo icyo ni icya mbere icya kabiri OTAN irabizi yuko umunsi izarwana n'u Burusiya ariyo mperuka y'isi kuko uzajya gutsindwa azarekura cya kibombe kiturangize twese avuga ati reka tubirangirize kimwe yaba OTAN yaba Russia barabizi yuko iyo ntambara itazaba aho umwe yamaze kwiyangaja undi ntabwo yajya kubikora gusa nkuko twabibonye bashobora gutera inkunga abarimo kurwana nawe ubu muri Ukraine turabibona abamuhezi imbunda no kubona ko bazirasira ku mipaka cyangwa mu madepo ni nk'uko n'ubundi twabibonye muri Vietnam Amerika ntabwo yatsinzwe n'abavietnam yatsinzwe n'undi n'abari mo gusapotinga abarwanyaga Amerika turabibonye muri Afghanistan uko itashye si uko Amerika itsinzwe n'abatalibani ahubwo hari abarimo gufasha abo batalibani so navuga nti rero ntabwo kurwana directement byo byashoboka ariko la guerre par procuration zibaho njye nkaza nkakubwira kujya kundwanirira nkagwa n'ibikoresho ni nabyo bizakomeza kuri Ukraine imyaka myinshi niyo igihugu cyafatwa ziriya nyishyamba zizagumaho n'abacengezi bazagumaho bagumye abade kuko turimo kubona Libya ni urugero rwiza aha abantu bari bwibaze iyo urebye ubona iyi ntambara habayeho icyitwa kuvuga ko Putin wenda abonye nta maherezo akavuga ati kansubira inyuma wenda akavuga ati kambireke birashoboka buriya icyane ntabwo byashoboka kubera ubukungu bwe bavuga transferi z'amafaranga aricyo kintu gikomeye uze umfashe no gusubira ku bitangazamakuru mpuzamahanga uko birimo gutangaza ikirimo kubera muri Ukraine reka mbanze nere kuri ibyo bihano noneho uze kundutse n'iniba kivuge kwiga ku kijyanye n'itangazamakuru bisigaye bikemaga cyane ariko reka duhere ku bihano
nabikubwiye ngo abarusiya bari bamaze kugwa barabibonye iriya bakte ya varisovi yashyiraga biya bihugu by'umutekano ukuntu bagiye babibambura bagashiduka abari abariye bagiye muri indi alliance kugeza ubwo none n'ibihugu bya bigize Union Soviétique bitangiye guhirahira kujya muri kuri alliance y'umwanzi nabo batangiye kwitegura ndavuga abarusiya niyo nakubwiye ngo buriya kuva abahanga bavuga ko kuva mu mwaka w'2000 uburusiya bwatangiye gutegura intambara kuko bari bazi icyatumye batsindwa intambara y'ubutita bagombaga kugikosora nibukije abantu icyatumye Union Soviétique itsindwa intambara y'ubutita ni krize yabayeho bari mu ntambara nyinshi n'ibindi ariko burya bakushije ku bukungu bwabo bituma Russia yari ifite gusa yari ifite ubukungu bushingiye kuri gaz na petrole Amerika rero ibicishije kuri Arabia Saudite bagushije akagungura kabarili ka petrole bakageza kuri ku madorari 10 ntituza amasezerano Arabia Saudite yagiranye na Amerika muri icyo gihe Russia ishiduka ibyo yacuruzaga bibaye ku isoko bihindutse nk'inzoga yatembye ubukungu bwawe buhita busenyuka ni nacyo cyatumye bavuga yuko rero serivisi de renseignement zo muri West zitakoze akazi kazo neza kuko kuva mu mwaka w'2000 Uburusiya bwari yubatse mw'imbere bwubatse bwa mbere bahereye ku buhinzi n'ubworozi ubungubu Uburusiya buri capable yo kwitunga bwo ubwabyo bwaranze bugasagura n'amasoko yo hanze mu bijyanye n'ibiribwa ndetse n'ibinyobwa icya kabiri badevelopa inganda zabo kugira ngo bo kugumya gucungira gusa ku bukungu bushingiye kuri ekonomi ishingiye kuri gaze na peteroli kuri sekiteri navuga ko ari imwe ubwa gatatu bakeya amaliyanse yandi azatuma igihe aba west cyangwa se abaokisidante niba bafungira bazabasha kunyeganyega icya gatanu bakoze amareserive nabuze nsoma informasiyo y'uko ubu Burusiya bufite reserive zigera kuri miliyoni 500 muri zahabu kandi noneho bazikura mu bihugu by'abaokisidante batangira kuzicyura bazijyana iwabo cyangwa bazijyana mu Bushinwa Brezil ndetse na Indi abatangira kudepayo amafaranga yabo ikindi batangira kugira amasezerano n'ibihugu bindi bitari iby'Uburayi kuko bari bazi ko bacururiza gusa ku Burayi batangira uzi ko basinyanye amasezerano y'ubucuruzi n'Ubushinwa bafite ibihugu bahurira mu muryango ugizwe na Brezil, Chine, Inde, Uburusiya icya gatanu n'icye ko ntibagiye na South Africa ibyo byose ibyo bihugu bitanu PIB y'isi cyangwa se n'abaturage b'isi 40% b'isi bagizwe n'ibyo bihugu bwagerageje kwiyubaka bunategura neza iyi ntambara nkavuga nti rero ibihano bafatiye Uburusiya bwa mbere barabyiteguye nk'abarusiya bashaka plan B wari uvuze nk'amatransfer y'amafaranga uzi ko Mastercard ifunze cyangwa se n'ibindi ariko bagatangira gukoresha imiyoni pay y'abashinwa ikora mu bihugu birenga 133 ku isi ni ukuvuga ngo iyo plan bari bayizi bize akantu ku kandi ese nibakora iki twe tuzakora iki ese Uburayi nibudufungira gucuruza nabwo twe tuzakora iki niyo mpamvu basinye n'abashinwa kandi population y'abashinwa iri kubyara abanyaburayi inshuro eshatu niba ntibeshye bivuga ngo na consommation iri hariya mu Bushinwa kurusha uko iri mu Burayi navuga rero ntibiriya bihano ukajya kumva ukumva ngo wenda McDonald's ngo yafunze yatashye ngo abantu bakora ibigo cyangwa se amasosiyete akomeye y'abanyaburayi ngo yafunze yatashye biriya byari bigamije guhungabanya abantu mu mutwe kurusha uko byagira impact kuri ekonomi y'Uburusiya kuko ekonomi y'Uburusiya n'ubu ngubu ishingiye kuri peteroli na gazi 40% bohezi Burayi kandi abanyaburayi nabo kuko nta alternative bafite nta yindi nzira bafite iyo peteroli nubwo bafunga ibindi n'iyo gaze byo birakomeza bijya Burayi kure y'amayero bayazanira Uburusiya yewe niba nabifunga bafite alternative yaho bazacuruza handi ku isi nkavuga nti rero ibi bihano ngiye mbona bitari efficace
ndetse n'abaye efficace bizatera ikindi kibazo kuko ahaburi y'umuntu ashonje ashobora kugukora n'amajyabo cyangwa umuntu kino risque iri umuntu utagira ikintu agitinya buryo umuntu utagira icyo ahomba n'umuntu ahura mu muhanda akagutuka ujye unyenyereka wigire ku ruhande wigendere kuko uriya ni nko kuribwa n'imbwa nyine ni nko kuribwa n'imbwa uburusiya rero babugeje ijana ubona yuko nta kintu bugihomba ku isi bushobora kudutera ibibazo kurenza uko tubibona rero biriya bintu byo kuvuga ngo ibihano ekonomike ngo abaherwe b'abarusiya babafatiye amafaranga bababujije gukoresha Swift kuri banki zimwe na zimwe babujije gukora Mastercard ngo irotire kadi yabo njye mbona ari ibihano bitari efficace bitajya n'icyo bikora ku Burusiya cyane ko bwari bwamaze gutegura neza plan B nanagaruka wenda nko kuri bariya abaherwe amakuru yagiye agaragara agaragaza yuko kuva icyo gihe muri za 2000 Uburusiya bwashyizeho gahunda yo kwakira abantu bayo bari hanze bakababwira ati nyabuneka ayo mafaranga yanyu mutangiye muyagarure mu gihugu ku buryo nubwo abanyaburayi batatwereka efficacité y'abiriya bihano baba bafashe ushobora no gusanga nko Abramovich wenda muri miliyari 50 nze barafashe nk'imwe cyangwa se igice cyayo nabyo ugasanga ni ibintu bitari wenda mfashe nk'urugero nka biriya bihano by'abanyamerika bafatiye Uburusiya ku bijyanye na peteroli na gaz peteroli abanyamerika bakora muri Russia ni 3% ya peteroli ya Russia gaz ni 0%. Niba ikintu kiri kuri 0% ukambwiye ngo wagifatiye igihano njye mbifata nko kwishimisha ariko ni guerre cyangwa se ni intambara yo gukora mu mitwe cyane cyane y'Abarusiya kuko buriya hari Abarusiya bavuze ati igihugu cyacu kirapfuye karabaye hari n'abafashe indege batangiye guhunga ibyo byose rero mbona yaba ibi bihano na media tuza kugarukaho ni intambara yo mu mutwe kurusha uko yaba ari efficace ngarutse rero ku cya media occidentale cyangwa se ibihano byafatiwe n'ibinyamakuru by'Abarusiya bwa mbere reka tubanze turebe amakuru tubona Soma France 24, RFI, CNN, BBC, Reuters, nibyo binyamakuru by'Abakusidantu nari narafashe. Ku ruhande rw'Abarusiya nasomaga Russia Today na Sputnik, niba Sputnik ni ikizina kijya kigorana. Ubwa mbere aba Banyaburayi n'Abarusiya bose baduha amakuru ya propaganda. Ariko dimo iyo ufite propaganda z'impande ebyiri uba ukora analize ubasha kugira icyo ukuramo reka ngo nk'urugero France 24 yanditse inkuru ati abarusiya bapfiriye muri Ukraine bashize munsi y'iyo nkuru ukabonamo indi ikubwira ngo barimo kwa avansa wenda bageze Mariupol cyangwa bageze ahanana ukavuga ubundi ku rugamba utakaza ibikoresho utakaza abasirikare ntabwo wabasha kwa avansa ni ukuvuga ubu nkoreye inkuru ebyiri ariko nshobora kwanariza nkabona yuko harimo propagande yihishe inyuma wenda n'aba bo ku Burusiya bafite propagande batangagaho kavuga ni rero ibi binyamakuru biri occidentali birababaje binateye isoni ku mwuga w'itangazamakuru kuba nta kwigenga ku kibamo ahubwo abantu basigaye babikoresha muri za propagande bashaka kwinfluensa amakuru ariko nkagaruka kwizizi nagaruka ku binyamakuru byo mu Burusiya byafungiwe hirya no hino ku isi na hano tutakireba ndumva ibyo binyamakuru hari ibyo utabona ufungura ntibikunde nkavuga ngo icyantangaje kurenza ibindi byose burya mu burenganzira aba bazungu bahora batwigisha cyane ubwitangazamakuru buza mbere y'ibindi byose nkeka ko na hano mu Rwanda njya mbona ngo baje kudusinyisha ingingo izi n'izi zidakorwaho iyo mpamvu mwirwa munadutukane tukabura n'abaturengera kuko muri bantakorwaho ariko wakumva noneho wa muntu wakwigishaga ubwo burenganzira buriya munyamakuru we yafashe ikindi kinyamakuru aragifunze abanyamakuru arafunze ibintu byose arabifunze ntabwo se liberté d'expression cyangwa liberté yo kubona amakuru iri ku ruhande rumwe iri bireyo ni bya bindi binkomfirima yuko n'ubundi monshwa cyangwa se my side kuri iki kibazo ariyo y'ukuri kuko niba unyereka ngo uri umuntu mwiza
ariko ibikorwa bya bikaba ari bibi nge nkubona kuri mubi cyane kurusha na wawundi utubahiriza ibyo wita nk'uburenganzira bwa muntu kumwe ngo urimo kubahiriza uburenganzira bwa muntu ubu binyigisha ukaba ari wubwica mbere y'abandi na prefera kubana na wawundi yo muri Korea y'Amajyaruguru n'indi kimwe cyo byo ibintu nk'ibyo na prefera kubana nawe kuko bavuga ati ibyo bintu muvuga simbishaka hano tukabimenye tugavuga ngo ibi bintu sibyo ariko kuruta yuko wanzanira uburyarya urakoze cyane reka tugushimire kandi dushime umwanya duhaye murakoze nawe kandi arakoze cyane reka tugushimire ku biganiro bitandukanye dushimire n'abakunzi bacu bakomeze kubana natwe muri kiganiro ku Karubanda murakoze cyane.